Kristo rero wamaze kubatizwa mu mwuka wera afite impano yo kwizera muri yo hakabamo gukora ibitangaza hakabamo no gukiza indwara Imana ikorana nawe nabo badayimoni arabirukana arabatera ibisazi arabirukana hari abakarande arabirukana hari n'abateza ibyaha arabirukana n'abarabirukana nabo bakubiye muri ayo matsinda atatu abo badayimoni papa ko nzi kuri uwo muhanuzi ari Imana yari yarabikubwiyeho mbere yo gukora iyo mpanuka yari yarambwiye ko Satani ashaka kunca amaguru n'akaboko ndasenga uwiteka arambwira ngo bikuweho ariko nzabona ikimenyetso cyabyo Yesu ashimwe inshuti bakundwa bene data twari tubakumbuye kandi iminsi yaribaye myinshi Jacques Musoni yaguturuka kuri Shiloh TV murakaza neza rero mwese tubahaye ikaze muri iki kiganiro sindi jyenyine ndi kumwe n'umutumirwa wamenya arindereka tumuhakanye n'abatwibwire kari umukozi w'Imana murakoze cyane ndi umupasiteri nitwa Nzeyimana Damascene guturuka mu itorero ya ADP Damascene amakuru yawe meze neza meze neza ndashima Imana nanjye ndagufasha gushima duheruka kumva amakuru ko wakoze impanuka ariko uri muzima imuzima igufa ryari rya karivakire ryari ryaracitse ariko uwiteka arariteranya naryamye amezi abiri ariko ubundi muzima wese ndaterura ibintu amajerekani biri mu maboko bikemera wow urumva rero ko Imana yakoze imirimo n'ibitangaza Imana dusenga ishobora byose ariko se papa ko nzi kuri uwo muhanuzi ari Imana yari yarabikubwiyeho mbere yo gukora iyo mpanuka yari yarambwiye ko Satani ashaka kunca amaguru n'akaboko ndasenga uwiteka arambwira ngo bikuweho ariko nzabona ikimenyetso cyabyo ubwo ni ikimenyetso ibyo byakubayeho cyane ariko se mukozi w'Imana hari igihe bishobora kubaho nta cyaha wakoze kuko hari abantu bashobora kuvuga ngo Imana iramuhannye ngo imukubise inkoni ibyo bintu Imana ibyemera ko biba ku muntu nta cyaha yakoze cyangwa iki Imana ibyemera ko bibaho kugira ngo yerekane imbaraga zayo ko Imana ishobora byose Imana ishimwe rero nguyu rero yamaze kwagera Damascene n'umwe wa mugabo Imana yategetse kujya kubita umwana we inshuro eshatu ku munsi kire kugeza iminsi n'irindwi namukubise gatatu ku munsi mbikora bihwanye n'iminsi 7 n'iminsi 7 umwana arahaguruka aragenda yabanaga n'ubuga bwo kutagira gute bwo kutagenda numwe mu bagabo bizera cyane muri iki gihugu kandi bafite amateka akomeye mukozi w'Imana sindi bujye kure y'ibyo tumaze iminsi tuganiraho ndashaka kumenya nizihe mbaraga cyangwa se imbaraga zikorera mu bera nizihe abera bafite izindi mbaraga barusha abandi bantu cyangwa se imbaraga zikorera mu bera ni nk'izikorera mu bantu kuko hari n'ibyo bajya bavuga ngo babone imvura igwa mu mirima ya twese ngo bamwe ngo bagahinga bakeza ngo bakagira ngahari ngo baturusha guhirwa ngo ariko ngo hari igihe bizasobanuka ngo bamwe bararya ngo n'imbwa zabo zigahaga abandi bashonje hari imbaraga zikorera mu bera z'umwihariko zihari yego hari imbaraga zikorera mu bera kuko bibirira bivuga neza ibivuga hagana hehe twumva izo mbaraga ni umuntu azihabwa ryari izo mbaraga hariho ijambo rimwe ryavuzwe Yesu Kristo yabwiye abigishwa be byakozwe n'imice cya mbere umurongo w'8 ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzahabwa bo kumpamya we Yerusalemu Yudaya Isamariya no kugera ku mpera y'isi rero umwuka wera yamaze kumanuka hari ibimenyetso bigendana n'abizera bazakiriye abuzuye umwuka wera bayita bahabwa ibimenyetso yego ibimenyetso ni ukugira ngo bigaragaze iki mukozi w'Imana bigaragaze ko Imana iri muri bo kandi ko Yesu Kristo akomeresha ijambo ry'imenyetso nyine bigendana naryo ibyo bimenyetso twabisanga he wabona muri Mariko igice cya 16 murongo wa 17 kugera 20 havuze ngo iki mukozi w'Imana aravuze ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga mu ndimi nshya bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu kica ntacyo kizabatwara na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire mwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana abo barasohoka bigisha hose mwami Yesu ari kumwe nabo abafasha akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo haleluya ibimenyetso byagendanaga naryo dubonye ari ibimenyetso byinshi bigaragara kuri abo bantu ibingahe ni bitanu ibyo bimenyetso umuntu wese wuzi umwukoresha kubihabwa yego cyane ya none se mukozi w'Imana icyamere kiravuze ngo muzirukana ba daimon mu izina rya Yesu ubundi daimon ni iki banza usobanura abana ba daimon ni ubundi daimon baho na urabyemera ndabyemera kuko aba daimon Satani amaze gucibwa mu ijuru yamanukanye n'igice kinini cy'aba daimon ni ukuvuga ni imyuka ikorera mu batumvira mu bantu batamenye Yesu
kandi bakora mu buryo bwinshi hari abakora bateza ibyaha abantu hari abakora bateza ibisazi hari abazana za karande ibintu nk'ibyo ariko hano havuze ngo bazirukana abadayimoni mu izina rya Pastor none se ushora guhuma itandukaniro rya majini wemera kugunda majini abaho yego ndabyemera itandukaniro rya majini n'amadayimoni ni irihe mbo biterwa n'imyemerere y'abantu cyangwa ko babyizera hariho amadini amwe avuga ko amajini ari ibiremwa binagomba kubahwa hanyuma twebwe ntitwemera gutyo amajini n'abadayimoni bifitanye isano ni ba marayika birukanwe baciwe mu ijuru bamanukana na satani twebwe rero rya bijini cyangwa y'abadayimoni turabizirukana mu izina rya Yesu rya bijini cyangwa dayimoni murakubita ubagirira muri burwa butware no kurukana amajini ari mu bwongo mu yandi magambo none se Pastor ngiye hari ikibazo kimwe nibaza nk'umuntu aramutse avukanye ikibazo cyo cy'ubumuga bwo mu mutwe babana tubona bavuka basa nkaho bafite icyo kibazo uriya muntu akarinda kura akarinda uyu muntu azajya mu ijuru ntazajya mu ijuru mbo hari gihe umuntu avukana bene ubwo bumuga ari uburwayi busanzwe ariko akaba yubaha imana agakura yubaha imana uwo azajya mu ijuru ndavuga umwe udafite urwo rwego rwo kubaha imana afite ubumuga kabisa bumwe bugaragara inyuma kubera ko ntago bari we uba warabyizaniye keretse umwe nigeze mbona yari umukobwa yaravukanye kugwa igicuri yego hanyuma ndi mumbwiriza aramanuka yitura hasi uwo mwanya baramuterura baramutwara ntangira guhindura inyigisho ndavuga ntihanditse ngo mu bimenyetso bizagumana n'abizera yego bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye ni kandi abo badayimoni bagomba kwirukanwa n'igicuri kirimo mbaza pasteur nti uri kubwiriza umukristo yoboye akagwa hasi wari uri mu mbaraga z'umwuka wera ziguma zikajya imbere cyangwa ucika intege arambwira ati ncika intege ni rero uyu mukobwa agomba gukira uyu munsi kuko Yesu tuvuga afite imbaraga zirukana abadayimoni zigakuraho igicuri ntangira kubaganiriza mbaza nyina w'umwana ndamubaza nti uyu mukobwa wawe amaze imyaka ingahe ngo ni 15 ndamubaza ntese wamujyanye kwa muganga kuko hari igihe abaganga bavura umuntu bakananirwa akavuga ati ni ugutegereza gupfa azabisazana yego ariko aho ngaho mu bimenyetso bigendana n'abizera harimo n'imbaraga zikiza umuntu abaganga bananiwe amen uwo ni Yesu ujya abikora hanyuma umumamanda arambwira ati dogiteri yavuze ko ari ibintu umwana yavukanye azabisazana atazigera bikira noneho rero wa mukobwa hari iminota ubundi ishira igicuri cyagutuye hasi baramugarura yego nanjye ntumiza amazi ayanga yasanzwe barayazana amazi mu icupa inyange ndavuga nti rero wa mukobwa aya mazi ngiye kuyasengera uko mumenyetso bizagendana n'abizera bizagumana nabo harimo ko abazirukana abadayimoni mu izina rya Yesu bazarambika ibiganza kwa rwayi bagakira bakavuga mu ndimi bagafata inzo bakanywa n'ikicu noneho ko bazavuga no mu ndimi itanya sengera n'abantu wa mazi nkugize amaraso Yesu mu kwizera uyu mukobwa namara kukunywa yego nkajya numva ko amazi yumva buryo ibintu byose birumva yego ubundi tugomba kwizera ku buryo abapagane tubarusha kwizera kuko umupagane araza akamara iminsi irindwi ari hasi abwira abakurambere bapfuye kera akavuga ati umwana be muzima yego bakamutahana yakize ibintu byamurekuye nubwo badakize burundu hari aho twasenze Imana iravuga ngo ni gute abapagane babarusha kwizera mu bimenyetso bigomba kugendana n'abizera rero itoro rigomba kwizera Kristo wapfuye akazuka n'imirimo akora tugakura ibintu muri teori tukabishyira muri paratike mu buryo bw'inyigo tukabishyira mu buryo bw'ibikorwa hanyuma ndangije gusengera amazi mbwira uyu mukobwa ndamubwira nti aya ni amaraso Yesu ugiye kunywa arayagotomera di arangije ndamubwira nti vuga ngo aya ni amaraso Yesu nkwiye mu kwizera asubiramo nk'uko Yesu atagwa igicuri asubiramo niko nanjye ntazongera kugwa igicuri kugeza igihe nzapfira mu izina rya Yesu amen ndavuga nti mpita ntangaza mu rusengero n'abantu niyongera kugwa muzambwire biriya nzayibika nzaba mvuga ibidahari kuva icyo gihe na n'ubu haciye imyaka igera muri itanu ntabwo arongera kugwa hasi rero izo nizo mbaraga zigomba kugendana n'abizera ni uko nguko ibintu bimeze wari wavuze ngo umuntu avutse gutyo yajya mu ijuru biterwa n'uwo ari we iyo avukiye mu badayimoni ari bo babiteye turabirukana umuntu akaboka akaba umwana w'imana akazajya mu ijuru yego aramutse avukiye muri ibyo ntihane ngo yizere Yesu nta ijuru yajyamo kuko umuntu uzajya mu ijuru ni umuntu wizeye Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza we kandi akaba arabaye icyare mu gishya amen ngayo nguko rero tukiri kumwe na Damascene ibi bimenyetso ko numvishe bavuga ngo muzarambika ibiganza ku barwayi gute wizerera mu mazi ukemera ko amazi agiye gukiza umuntu impamvu mbyizereramo byanditse muri Yesaya ibice byaho 48 murongo wa 11 kugera na 3 aravuga ngo ku bwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye rituka yego nyumva Yakobo ni umuntu umwe na Isiraheli ni ubwoko bwinshi
nahamagaye ndiwe ndu wa mbere kandi ndu w'imperuka ukuboko kwanje kwashyize urufatiro rw'isi ngo no kuboko kw'ibumoso kw'Imana bisobanura isezerano rya kera yego hanyuma ukuboko kwanje kuburyo kubamba ijuru bisobanura isezerano rishya iyo mbihamagaye biritaba nizerera muri iryo jambo rero ibintu byose byumvira Imana iyo mbwiye amazi ngo nkugeza amaraso ya Yesu mitamenya ko amazi yumvise ikivugwa uko ibintu byose byumvira Imana naho ngaho mbivana rero wow aha none se mukozi w'Imana izo ibyo bimenyetso nibitangaza twakomeje kugenda tuvugaho uko ari bitanu bikorwa mu buhe buryo wagenda duha detail kuri kimwe ikindi ikindi icyambere cyavuze ngo muzirukana aba diamond umuntu wirukana aba diamond ni muntu ki abageze ku step abari ku ruhe rwego okay Imana ishimwe cyane birumvikana ibi ni bimenyetso Yesu yahaye abigishwa be yavuze arababwira ngo kandi bimenyetso bizagumana nabizera ngibi Nukuvuga ngo bazirukana ba daimoni mu izina ryanjye. Yego. Ninde wirukana ba daimoni? Ni umukristo wamaze kwizera Yesu agahabwa umubatizo w'umwuka wera agahabwa izimbaraga. Noneho kandi kindi mu mpano zitangwa aba hajemo na ya mpano yo kwirukana ba daimoni ikorera mu butware. Hari ba daimoni bateza ibyaha. Ugasanga umuntu ari mu itorero ariko ni umusambanyi ariyiriza akora ibintu byose ariko ibyo bintu byaramunaniye uburyo bari umudayimoni ni umudayimoni wa karande ndetse uba mu maraso uba mu maraso hari abadayimoni baba mu maraso naba mu bwonko naba mu mutima naba abadayimoni ubundi bafata he ubundi abadayimoni bafata ibitekerezo by'abantu hari nabo mpamvu binjira doba bari mu bitekerezo byabo kuko burya imbaraga zose zikora mu bitekerezo nurese ni umwuka ugenda hejuru y'umuntu cyangwa umwinjira mu kicara ugira icyicaro uri mindana Unyura hese unyura ubu muri mo bikomoka havuka havuka kuko yavuka mu bantu babasambanye nigeze numva umuntu umwe ya umubyeyi umubyara yashatwe n'abagabo benshi hanyuma nawe araza arubaka amaze kubaka arasezerana rongora umudamu barasezerana ariko iteka ryose akisanga yagiye mu busambanye kugira ngo senye uwo mudayimoni nabigenje gute Naragiye ndamubwira ntishakira ikintu bita ituro ryo kwihumanura. Ararishaka kuko ryanditse muri mari ku gice cya mbere murongo wa 40 kugera ne 5. Hanyuma no muri ruko ibice bitanu 12 kugera na 5. Aho bavuga nyine umuntu warurwaye ibibembe. Yego. Yesu amukoraho indwara y'imuvamo arambwira ngo genda wereke umutambyi turi ni ituro ryo kwihumanura. Babere ikimenyetso cyo kuhamiriza yukukize. Noneho rero ndamubwira ntivuga ngo ncaga guhima ivumo ya karande. Bene uwo mudayimoni nuko bawirukana. Asubiramo yo mu bisekuru birindwi byo kwa yo mu bisekuru birindwi byo kwa data asubiramo umunye wo kuruza birindwi byo kwa mama asubiramo iyo mivumo ni umuvumo w'ubusambanye ndabwira ntivuga ngo nkuyeho ibitambo n'amaturo bantanze aho bihumanya asubiramo niyejeje amaraso ya Kristo yamviri asubiramo nanze ituro ryo kwihumanura mu izina rya data twese n'umwana n'umuka wera asubiramo birangije ndasenga ncagagura uwo muvumo kuva nyuma y'aho masengesho ago yongeye kubisubiramo. Nise mukozi w'Imana ko abantu benshi bavuga bakemanga iyo umuntu avuza amaturo baravuga bati buriya bya bintu byabo bya pastere bya amaturo wowe wemera kwituro rikora. Nemera kwituro rikora kuko na Satani iyo ugiye kuraguziwe. Umupfumu ntashobora kukuragurira utazanye ikintu bita indago. Ugomba gushaka ihene agutumye cyangwa inka. Noneho twebwe umutambyi wacu mukuru ni Yesu yaritanze. Ariko nibisobanuye kutashyira ituro mu pastor mu gihe agiye kugusengera kubera kuko ntago ubuge ari umupfumu warishyiri ijyaturo rikora ikirisenye bitambo n'amaturo bagiye batanga bihumanya mu mwuka duha dufite ubuzima ariko ku ruhande rw'umubiri iryaturo riragenda nanone rigasenya imivumo ugatangira kwakira umugisha wawe nanone ibintu bigatangira kugenda sawa sawa kuva icyo gihe umuntu amaze kuritanga ntago yongeye kujya mu busambanye byahise bicika cyane rwose n'umugore arambwira ati yarabohotse burundu ati ubundi muzi nta kibazo kigihari rwose urugo rurubakitse cyane aha urumva rero ko bikomeye kandi bitoroshye icya kabiri icyo twari turiho tuvugana kwirukana aba diamond none se nemo nkubaza ni uwuhe muntu urangwa ngo ni umuntu wabatijwe mu mwuka wera uwo ari we wese kandi aha ni umuntu wabatijwe mu mwuka wera hanyuma agahabwa n'impano yo kwirukana aba diamond nayo ni impano ubwayo umuntu ahabwa yego hanyuma igakorana no kwizera rero biragendana ikazamukira mu kwizera hariho ubundi hari impano eshatu zituranye kwizera gukora ibitangaza no gukiza indwara mu itsinda ryitwa impano z'imbaraga umukristo rero wamaze kubatizwa mu mwuka wera afite impano yo kwizera muri ho hakabamo gukora ibitangaza hakabamo no gukiza indwara imana ikorana nawe abo badayimoni arabiruka hari abatera ibisazi arabirukana hari abakarande arabirukana hari n'abateza ibyaha arabirukana n'abarabirukana
nabo bakubiye muri ayo matsinda atatu abo badaimon. Icya kabiri kuvuga indimi nayo nacyo ni kimenyetso, ni kimwe mu kimenyetso kizagenana nabera. Indimi ziri mu bwoko bungahe? Okay, indimi nyinshi hari mu buryo busanzwe, hari indimi zigwa mu mashuri n'icyongereza, igifaransa n'ibindi, ariko indimi z'umwuka ziri mu buryo bune. Kuko biravuga mu byakoze ntubice biri mu rongo wa mbere ngo umunsi wa pane ko tusohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima barasenga. Noneho hamanuka indimi zigabanije zisa n'umuriro ngo ariko haboneka haza umuyaga mwinshi cyangwa imbaraga z'Imana nyinshi, noneho ngo ururimi rukajya ku muntu wese wo muri bo. Noneho indimi bavugaga zari indimi zumvwa n'abanyazi y'abatandukanye mu bihugu bitandukanye nk'uko biri bivuga. Nk'uko akavuga icyarameya abandi kigira icyo abandi giheburaho, ku buryo abantu bose bavuga bati igihugu navuyemo numva bavuga tuzakavukira. Hanyuma izi ndimi rero zivugwa indimi z'umwuka ubundi ziba mu buryo bune. Hari indimi uvuga wihana, yego, cya gihe winginga Imana muri wowe ukivugira indimi. Hakaba indimi zirimo kwirukana abadayimoni ziba zirimo uburakari bwinshi uzirukana uzivuga wirukana abadayimoni. Hakaba noneho indimi nziza ushima Imana ko wamaze kubabarirwa. Hakaba n'indi muvuga zikubiye mu buhanuzi, ariho umuntu ashobora gubundi ni quatrième dimension, ugomba guhanurira mu rwego rwa kane rw'indimi. Ntago rero waba uri kwihana ngo uhite uhanura. Bene izo ndimi nuko ziteye. Niyo mpamvu hari umuntu wumva avuze mu ndimi, urabona tukisengera mu byumba bikemewe, umuntu avuga mu ndimi mukavuga ati muceceke muceceke twumve Imana, bikarangira adahanuye. Kumbe burya ashobora kuba yari arimo yihana ku giti cye. Kuko bari bato batarabisobanukirwa. None se umukozi wa ndimi umuntu ashobora kuzigisha undi? Oya, zirya bigishanya ni pirate ntago zuzuye. Ati ntabwo zuzuye, ntabwo zuzuye. Ariko kandi nanone umuntu ashobora kuvuga indimi kuko wenda mugiranye igihe kirekire, ukaba wafata kuri uwo mwitero we mukaba mwajya guhuza nk'indimi, nubwo mwajya guhuza nk'indimi ariko mukagiraho mutandukanira. Nk'urugero tujya tubona abakozi b'Imana benshi bakuriye ku birenge by'abandi, yavuga ururimi ukumva nawe rutandukaniye n'urwa se mu mwuka pere spirituel, ibyo ubivugaho iki? Mbona ndatekereza ko ibyo ntacyo bitwaye iyo atabikoze ari ukumwigana, yego, ahubwo yasenga kumva azije. Nta kibazo Imana ishobora kubigena gutyo mu bantu kubera ko babaye hamwe. Imana yabikora rwose. None ndo dusoreze kuri iki bindi tuzabigarukaho ubutaha. Reka tuvuge ijambo rivuga ngo nimunywa nimurya icyice ntacyo kizabatwara. Ibi bintu mukozi w'Imana ubyumva wiki, ubitekereza ute, wabwira icyo abakristo kuri iri jambo? Kunywa icyica ntikiri icyo kibatwara, ni gihe abantu bashobora kuguha uburozi utabizi. Hari abantu Imana ibukiza nta kindi bose cyose bakoze, Imana ikabopera mu nda yajya kuri toilette bikavamo. Hari n'abandi bukiza akoresheje indi miti anywa ibishobora kumurutsa, ibyo biremewe cyane. Hari n'igihe abaganga baguha imiti ikurutsa igukuramo birya byose, ariko iyo bivuze ngo ntacyo kizabatwara na hato, ni Yesu yashaka kubamara ubwoba ngo niba nabaroga ntacyo muzaba. Niyo mpamvu harimo ni havuga ngo bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Hari abo dusengera bararozwe bwa burozi bugata agaciro mu mibiri ntibigire icyo bimutwara. Ni iki Yesu yashaka kuvuga? Ko hari umugabo umwe yagiye kubwiriza ahantu, amaze kugerayo abwiriza Yesu avuga imbaraga ze aramusobanura, abantu baramwumva neza, umugabo umwe atera ukokora avuga ati ibyo wavuze turabyumvise. Ariko hari icyo nshaka kubaza, iyi ni aside wayinywa mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo twizere izo mbaraga? Yari umupasiteri, arabitekereza aravuga ati cyane, aravuga ati mwami Yesu iyi naside ariko bangeragereje kugira ngo barebe imbaraga ziri muri wowe, nyitesheje agaciro n'ubukana bwose burimo, ninjijemo amaraso yawe. Amen. Aragotomera bategereza ko hari icyaba. Aho havutse urusengero abantu barakizwa. Sinshatse kubwira umuntu wese ngo niba kugerageza unywa sida, ahubwo nderekana imbaraga Yesu afite. Yesu yaramubwiye ngo yinywe ntago uraba wiyahuye, ahubwo ndayica imbaraga, bituma abantu bizera barakizwa. Bazanywa icyo nta kizabatwara na hato, ni ukurya uburozi ariko ntibukwica. None se abantu mujya mwatuza ngo bagiye mu bapfumu, ugahaguruka ukavuga uti ihane wagiye mu bapfumu cyangwa se mu miti ya Kinyarwanda cyangwa se ndikankoresha uru rurimi, kuko hari kwa muganga hazwi muri farumasi, hari ku ivuriro za CHR za Rwa Faisal, hari ahantu hagiye hatandukanye hazwi. Umuntu bavuga bati ihane wagiye mu bapfumu, wowe bivugaho iki? Uyu muntu wanyweye icyo kintu cyica, uravuze atashobora kunywa imiti? Ashobora kunywa imiti. Wowe imiti uremera ko umuntu ashobora kuyikoresha ya Kinyarwanda isanzwe ikaba yamufasha? Mbo, imiti umuntu ashobora gukoresha ya Kinyarwanda ni iki? Ni igihe bakuroze, hanyuma
umukristo akaguha umuti ari umukristo ukijijwe uwo muti ukagutera kuruka ibyo wariye icyo kirashoboka ko imiti iba yasengewe ariko wagiye mu bapfumu agahaga umuti wa gipagano warihana kuko yagiye mu bapfumu ntago byemewe abagiye kuvanga ikigirwamana n'Imana niyo mpamvu bamwihanisha kubera ko bagiye mu bapfumu ariko uyu muti w'ikinyarwanda usanzwe n'umuravumba umuntu arawunwa ntacyo mutwara mubiriza arawunwa imiti ya mibira haba nahari inyamirambo dufite umuntu uvura witwa Rose afite ikarita ya leta ni umukristo asengera imiti ye kandi abantu bakabohoka ari benshi nico nendaga kukubaza hari abantu benshi bafite ikibazo kibaza igiri cyagite ko umuntu yadusengiye akaduha n'umuti ibi bintu urabyemera Jean Damascene cyane rwose umuntu ashobora gusengera guha n'umuti ukawukoresha yego ari umukristo ari umukristo usengewe cyangwa susenga ari muri make abafite n'impano yo kuvura muri we impano ahubwo uyu muti wacu uri natirere ni mwiza cyane ko hari ya kizungu itashobora indwara zimwe na zimwe yego ariko nk'iminyarwanda umuntu arayikoresha bigakunda ya imana ishimwe rero ngizo imbaraga zikorera mubera izo mbaraga nkubaze Damascene muri iyi minsi ziracyahari nka mbere kuko mbere dukizwa cyangwa twinjira mu gakiza cyane ko wenda unabitinzemo cyane ushobora kuba ufitemo imyaka iri hejuru y'ingahe nakiriye agakiza mu mwaka wa 44 mu kwezi kw'12 ndakuraheje maze imyaka urumva 84 ugenda ugeze aha ngaha ungize imyaka 50 hafi 27 n'ingahe irarenga 30 Damascene imyaka 30 nyimaze mu gakize 30 na 84 Damascene ibintu birakomeye hanga nwese Damascene uko wakijijwe muri cyo gihe imbaraga zabe z'Imana zikorera mubera n'iki gihe urabona ariko bikimeze byaragabanyutse cyangwa se byariyongere ubibona gute mbo bibiliya iravuga mu rwandiko abaheburayo 13:8 Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi ni kwari kandi ni kwazahora iteka ryose imbaraga zicika ryari n'igi umuntu yaranga atakigihe byo gusenga yego ariko yafasha umwanya wo gusenga za mbaraga z'umukara zakomeza zigakorana nawe yego kuburyo na nubi ndwara zirakira abadayimoni bava mu bantu n'ubu ndacyasengera abantu imbaraga nari mfite nkiri umusore ahubwo zarushijeho kuko namaze gukura noneho ntangira kwinjirwamo n'ubwenge bw'umwuka wera bwinshi ubu ngo busengera umuntu ari kurenga tegeka ariko kera nasengeraga mu gace ndi kumwe nabo ariko ubu umuntu wese uri hafi cyangwa kure aranyumva ngasengana nayo ibintu bigakunda ariyo mpamvu bagomba kujya baduhamagara tukabasengera Imana mukabafasha gusenga kuko ngira ngo ntangira sinanazivuze nimero ni 0782 48 74 27 niwe umuntu ashobora kukubona cyane kuri WhatsApp niyo Damascene nashakaga unkorere ukompare kuri wowe ndabyumva uravuga uti jyewe nahagurutse gutya none ubu ku rwego ndiho n'umugisha ukomeye ndaho n'imbaraga muri gihe zarazamutse cyane ko sigaye nsengana online umuntu ari kurenga musengera bigakunda bigafata ariko ndashaka kujanisha muri rusange ubona byarazamutse muri rusange cyangwa se byaramanutse ubishingiye mu gihe umaze mu gakiza cyangwa mu buryo rusange abantu benshi bagiye bacika intege bacitse intege ko harabo twatangiye gukirizwa rimwe ubu batagihagaze urumva ngiye bansengiye ku mwarimu mu mwaka 90 ubunakijwe nani kane mu kwa 12:85 batazomukara mu kwa gatandatu ntabwo impano yo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara n'uburondozi nkajya ndondora abantu bakajya bati muze murebe wa mwana ukubwira ibyo wakoze byose kuvuvuka hanyuma turakomezanya benshi batangiye gusubira inyuma ubu ngubu none reba ndakuze mfite imyaka 50 n'abana banjye ni 10 n'abasore ariko abantu benshi baracogoye ariko cyakora ndagira ngo mbwire abaguye n'abagize intege nke mwese mwongere mu byuke kuko Yesu arabifuza kongera kubasubiza mu imbaraga zidasanzwe none se mukozi w'Imana ko mwakuraga imbaraga mu butayu no mu mazi na heno mu misozi no mu buvumo bikaba bitakemewe urabona muri iyi minsi abana bari gukura none itorero ry'ejo hazaza uribona gute wowe urebye iyo ndirebye mbona ntabwo imbaraga zigomba kuva mu mazi cyangwa mu mashyamba cyangwa ahandi ahubwo aho umuntu ari hose yafashe igihe cyo gusenga no kwiriza ubusa imbaraga z'umukara zimuzaho ugomba gusenga bijyanye n'igihurimo nk'ubu ntibyemewe ko turi mu gihe cya coronavirus ntabwo ari byiza ngo abantu bahura ari igikundi ngo bari gusenga cyangwa bagiye gusengerwa uri no mu nzu yawe urasenga kandi ukizera ibintu bigakunda bino bimenyetso bigumana n'abizera bikagaragara kuri wowe murakoze cyane ibintu bigomba kugenda murakoze cyane rero twari kumwe na Damascene niba warakoze subscribe wagize neza cyane utari wayikora kandi wayikora ugakanda n'akazogera tukajya duhurira ku biganiro byacu kuri Shilo TV muhabwe umugisha n'Imana Imana ibitoreka musabe abasengere mbere yuko dusoza kare umukozi w'Imana ya Imana iguha umugisha tugiye gusenga Imana kandi nkuko twabivuze ni ibimenyetso bizagumana n'abizera
umuntu wese wizera Yesu Kristo ko yapfuye akazuka kandi ko azagaruka gutwara itorero uwo nguwo n'umwana w'Imana tujye gusenga dusengane namwe abari hafi n'abari kure kandi imitima yanyu ikomere mugire ibyiringiro kuko Imana nyirijuru Yobu yavuze ijambo rimwe kuri 14:7 arabangurega hari ibyiringiro yuko yitigitemwe cyongera gushibuka cyakira amashami bitono ejo hazaza hawe ni heza hamwe nange wowe nange kubera ko Yesu Kristo dukunda reka dusenge mana mu izina rya Yesu turagushimiye jambo ryawe nirizima kandi rifite ubutware n'ubushobozi muri ryo harimo impinduka idasanzwe abakobwa bagahinduka abasore bagahinduka abagabo n'abagore bikagenda sawa sawa mu mbaraga z'umukara turasengera ubwoko bwa yamaze kutwumva hari ingumba zitabyara tubahesheje urubyaro hari abagabo bashatse amaze imyaka myinshi bategereje abana barahebye hari abasore n'inkumi batarubaka ingo kandi yibaza uwo azabana naho abo baremerwe ubukwe bw'umugisha hari abakobwa batangiza ubukwe bugapfa ndananiza umwuka wica ubukwe nahesha umugisha abantu bose banteze amatwi muri uyu mwanya ndirukana indwara zananiranye z'uburyo bwose mu izina rya Yesu bari muri Afrika bari muri Aziya bari muri Australia Oceania ndetse uburayi na Amerika bumva Imana ndaniza abadayimoni bose bagenda baca abantu intege ndaturi imbaraga zidasanzwe ndasenya umuvumo wa karande ndahesha abasore n'inkumi gukizwa barya banywa itabi n'imoji impindu imitekerereze yabo izina rya Yesu Kristo bakira imbaraga nirukanye umwuka utera ibisazi ndahesha umugisha abantu bose banteza amatwi muri uyu mwanya hamwe n'ijambo rya Mwami Imana reka imbaraga zo zihindure benshi abantu bihebye baho umutima utuje kandi impfubyu zishyigikire ndabibona neza yuko utabaye abantu bawe ubagiriye neza bari hafi n'abari kure bumva Imana utabazi bw'ijuru bubamanukire batangire kumva gutabarwa ndabyumva neza kuri Imana ishobora byose mu izina rya Yesu Kristo ari mu bitaro bito n'ibikuru aba nanijwe n'urugendo abadayimoni bakabaca intege abo bose ndabirukanye mu izina rya Yesu ndasenze ngo abana babashyigikire ubambike imbaraga ubarwanirire baremera amateka akomeye abakene wamara ubukene afite imyenda ubishyurire mu izina rya Yesu itoro rye rihabwa umugisha mana ndagushimiye ko unyumvise mu masengesho kandi kuko z'ibyo bikomeye kurutaho tuzakira amashimwe guturutseho mu izina rya Yesu Kristo amen shalom